Hello, muraho neza mwese ndabashuje. Kugira ngo ugire ubukire ugomba kubanza kugira ubuzima. Kandi kugira ngo ugire ubuzima bwiza ugomba kubwitaho, ugakora bimwe ngiye kukubwira muri iki kiganiro. Bahaye ikaze. Nitwa Sengabo Calixte. N'igihe tugiye kubana muri iki kiganiro ugasobanukirwa uko warinda amagara yawe bityo ukirinda indwara. Kugira ngo ubeho neza ugomba kuba ugerageza kuryama, kugerageza kurya neza, kugerageza gukora siporo, kugerageza kwishima ndetse no kubana neza n'abandi. Ibyo bizatuma uturemangingo twawe tubaho neza kandi tukabaho igihe kinini, bityo ibyo bikurinda indwara. Gusa benshi muri twe twisanga twarwaye indwara zitandukanye, ariyo mpamvu ishami ry'umuryango w'abibumbye ryita ku buzima OMS ryashyize ahagaragara ibintu bigiye bitandukanye bidutera uburwayi umunsi ku munsi, bityo tukazahazwa nazo. Ibi bintu ngiye kugusobanurira OMS ivuga ko ari byo bidutera uburwayi umunsi ku munsi kandi nta buryo buhari bwo kubyirinda. Icya mbere ni uko muri iki gihe turya ibyo kurya byaciye mu nganda cyane, birimo ibinyabutabire kandi byatewe amafumbire mvaruganda ndetse n'imiti yica udukoko, bityo byatugeramo bikatwangiza. Icya kabiri, muri iki gihe abantu tunywa inzoga turi benshi, bityo kwinjiza alcohol nyinshi mu mubiri yacu bikatwangiza. Ikindi ni uko dukunze kwinywera agatabi cyane, n'iyo utarinywa usanga hari undi muntu uri kunywera iruhande, bityo ugasanga murarisangira. Ikindi ni uko duhumeka umwuka wanduye, bityo ariyo mpamvu indwara z'ubuhumekero muri iki gihe zazamutse cyane. Ntabwo ari ibyo gusa, kubera ko nk'uko OMS ivuga ko no gukoresha imiti yo kwa muganga imwe n'imwe bishobora kugutera ibyago byo guhura n'izindi ndwara zitandukanye zituruka kuri side effects ya miti wanyweye. Muri iki gihe usanga hari indwara zigiye zitandukanye kandi zizahaje abacu, zaragiye zikomoka ku miti bagiye bakoresha igihe kirekire, bityo ya miti ikabagiraho ingaruka, ikabatera ubundi burwayi kandi nawe urabizi. Ibyo rero usanga byaragiye bituma uturemangingo twawe twangirika, aho usanga akaremangingo kawe kari kazima karagiye kangizwa na bya bindi tumaze kureba, bityo ukisanga akaremangingo kawe karashaje kakangirika, ari nabyo bigukurira uburwayi bugiye butandukanye buzahaje benshi, amakanseri, amadiyabete n'izindi ndwara zituruka ku kwangika kw'akaremangingo kawe. Niyo mpamvu OMS yavuze ko kugira ngo ubane na biriya bintu byibuze ugomba gukoresha ubwoko 5 bw'imboga butandukanye buri munsi, ndetse n'ubwoko 5 bw'imbuto butandukanye buri munsi. Gusa nabyo kuko bigoye, niyo mpamvu company yacu kufatanya na zino nganda Natures yo muri Amerika, Wida yo muri Amerika ndetse na DSM yo mu Burayi byadukoreye product nziza cyane zigiye zitandukanye zidufasha kuturinda no kutuvura indwara zitandukanye, aho tugufitiye product zikoze mu buryo bw'ibinini, beverages, personal care ndetse n'izigufasha guhora kuri tayi. Duhereye kuri C24/7 ni product ikoze mu bimera birenga 140, ikabamo intungamubiri zirenga 22,000 zikomoka ku bimera arizo twita phytonutrient cyangwa antioxidant. C24/7 ivuza akaremangingo 24 kavuga amasaha agize umunsi,